Hello, mumeze mute? Nizere ko mumeze neza, nanjye meze neza, ndashima Imana. So munyihanganire ntabwo ndi kugaragara kuri kamera, ariko ni ibintu byiza nari nshatse kuza kubereka ubwo nari ndangije gutegura amafunguro, ngiye gutegura salade. Murabizi ku bantu bakunda salade, iyo bari kurya ugomba kurenzaho n'agasalade cyangwa se ukabanza ukayirya bitewe n'uko ubishaka. So ndavuga ati reka nze nkwereke uburyo wategura salade yawe kandi ikaba ari salade nziza itanakugoye, itanagutwaye umwanya munini, cyangwa se utarinze kugombera kujya gushaka ibirungo byinshi cyane bihambaye. So nk'uko nari mbabwiye, hano nari nsoje guteka umuceri wita buriyani. Buri muntu wese awuteka bitewe na style yiwe cyangwa se n'uko abizi. Ni umuceri uba urimo inkoko ukuntu hasi inkoko nziwozera nazisize kuriya, urimo inkoko bitewe n'uko uteka umuceri buriyani. Abantu bagenda baziteka bigiye bitandukanye, ariko byose bikitwa ki? Buriyani ya. So niba mubishaka nabyo ubyandike muri comment, nzakwereka ko uburyo wawuteka umuntu ubaye atawuzi, cyangwa se n'uwuzi nawe nzamwerekana ngewe uko nywutegura, so nawe abe yabona style yindi y'undi muntu uko agomba gutegura buriyani. Yerega muri ubu buzima ntabwo abantu bose dukora ibintu kimwe. So n'abatindiye, ngiye kubereka uburyo nyitegura, niba nawe wayitegura bikakorohera mu minota mikeya cyane kandi ukarya ari salade imeze neza cyane. Murabona hano nifashisha n'amavuta ya olive oil, nayo ni ingenzi kuyanyanyagiza hejuru kuri salade yawe, kumwe n'ibi bitunguru by'amababi na voka na karoti, kokombura, iyi ni indimu, kumwe n'urunyanya rumwe. Utagombera ibintu byinshi cyane, ntabwo salade igombera ngo uri kurya ibintu byinshi cyane cyangwa urayirya nk'ibiryo. No ugomba gutegura nkeya bitewe n'ukuntu mungana n'abo mugiye kuyishayingana, mugiye gufata amafunguro, kugira ngo mubashe kuba mwayirenza ku biryo. So ugiye gukurikirana uburyo nyiteguramo, niba nawe ushobora kuyitegura gutyo, I don't know, cyangwa se ukayitegura ukundi kuntu, ariko ukoresheje n'izi mboga muri kubona, nawe ukaba wategura amafunguro yawe ukarenzaho agasalade. So mukomeze gukurikirana videwo akantu ku kandi. So hano murabona ndangije kuyikatagura neza, inyanya nazikatse, ibitunguru by'ibibabi, kumwe na avoka na kokombura yacu. Noneho mwahita mwamuriramo n'umutobe w'indimu kugira ngo turwanye kubyibuha cyane. Uriya indimu, umutobe w'indimu ugabanya ibinure byo mu nda bituma umuntu abyibuha, cyangwa se bitewe n'amafunguro wafashe bikagabanya kubyibuha. So salade rero ugomba kuyitegura neza wizeye ku isuku, kuko ni ibintu uba uri burye, uba ugomba kuyitegurana isuku, ukoza neza, yaba ari avoka, kokombura neza ukayoza, ukabona ko isukuye, nawe intoki zawe ukazoga, cyangwa se bitewe n'uko ushaka ushobora gukoresha ga mu gihe urimo urayitegura aya mafunguro ya salade. Ukambara ga bitewe n'uko ubishaka. Iyo wiyizeye neza, ntabwo wakirwa wambara ga. So ngiye kuba nanyanyagizaho hejuru aya mavuta ya olive kugira ngo agasalade kacu kaze kuba karyoshye, kameze neza cyane. So ngaya, ariko mu gihe uri kuyakoresha ugerageza kudashyiramo menshi, uragereranya, si menshi ya. Ukavanga, byaba ngombwa ubishaka unyanyagizamo umunyu, ushyiraho akunyu gakeya. Ariko ku bantu umunyu batawurya, batawukoresha, ntabwo wakwirirwa ushyiraho, n'ubundi wayirya nta kibazo, ukumva ifite taste imeze neza cyane. So murabona rero nta bintu byinshi, nta byo kwigora, salade kameze neza, ugashyira ku mafunguro yawe ugiye kurya, mbese bikaba biri gusa neza cyane cyane. Ariko so nawe rero ndumva ubonye, niba utari usanzwe uyikora gutya cyangwa se ukaba uyikunze, watangira ukajya uyikora gutya, ukagerageza ukumva itandukaniro n'iyo wajyaga ukoresha. Ahangaha rero mpise nyishyira, nyipfundikiza aka gashashi. Ni ingenzi cyane kugira ngo mbe nyishyize muri firigo. So ubaye utanafite firigo, ufite uburyo wakiyeranjamo, ukaba uyikeepinze quelque part ahantu, kugira ngo nimujya gutangira kuba mwajya ku meza ube wayikurayo, ubundi mube mwatangira kuyirya imeze neza cyane. Cyangwa se hari n'igihe ushobora kuyikora ugiye kurya ako kanya, it's okay, nabyo nta kibazo. Rero murabona no ku mafunguro bimeze neza cyane, bitewe n'uko uri kubibona. Kuri njye ndi kubona biri gusa neza pe, nta kibazo. So hari ushobora kuyirya ariyo yonyine, agashyira kuri plate iyo ari yonyine, akarya salade ari yonyine, ntabimixinge kumwe n'ibiryo. Biterwa n'uko ubikunda cyangwa se n'uko ubishaka. So you can make it, nawe wabikora ugakora agasalade katakugoye cyane mu minota mikeya cyane.